Hashize ibyumweru bibiri uyu mubyeyi afashwe n'inzego z'umutekano arafungwa akurikiranyweho kubyara umwana akamuta nk'uko bitangazwa n'inzego z'ibanze yari atuyemo. Uyu mubyeyi amaze gufungwa asize abana batatu bonyine mu rugo, umukuru muri bo akaba yiga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Aba bana bavuga ko babayeho mu buzima bubi nyuma y'aho nyina ubabyara afashwe agafungwa. Uyu ni Sibomana Yahik, umwana mukuru muri bo. Tubarahirya kana ni mama waduhayiraga. Tuga ari umujyaneza uduhaye. Uyu mwana kandi yongeraho ko bakeneye ubufasha ngo dore ko nyina ubabyara ari we wabafashaga byose. Nyine mukwiriye kudufasha, ntitubeho nabi, tukiga nta kibazo tunajya. None se ubwo kari mama aduhayiraga gusa, twumva nyine mukwiriye namwe muri abantu mukwiriye kudufasha, mukadufasha. Niga neza nanjye nkazaba metere za umusitiri. Ibi bivugwa n'aba bana babihurizaho n'umuturanyi wabo ari nayo wari ubacumbikiye bakiri kumwe n'umubyeyi wabo, ariko kugeza ubu akaba ari we ubafasha mu buzima bwa buri munsi. Gusa akavuga ko kuba afite aba bana bitamworoheye, akaboneraho no gusaba ubufasha. Ntabwo byoroshye noneho bikubiteye, urabona n'iki gihugu giteye. Urabona izuba ryabaye izuba. Imibereho yanjye nabo mbese irakomeye cyane, ariko mu buryo igihe kiri imbere cyo barabura n'amazi yo kunywa, nta mituweli ubungubu bafite na mbere ya byose. Hagataha rero nicyo kintu ahubwo nanjye numva nshaka ko njya mu buyobozi nkababaza ko bazi ko umuntu niba yaranatorotse nk'uko babivuga, niba se bakimufite bakagomba kuba bakageze gute, bakarebye na ba bana bati mbese basigaye inyuma bimeze bite. Aho ubuyobozi bwatereye nta kuvuga ngo nibura basubire inyuma barebe bati ba bana bariho bate mbese. Nanjye banambaze bati ubana na bute. Ibyo byose ni ikibazo nanone cyongera kikaba kingarukaho, kingiriraho ingaruka kandi urabyumva. Nk'ubu uharwara icyo kizame kugira ngo nzagitsinde ntibyoroshye. Nyuma yo kumva ubusabe bw'aba bana bamaze iminsi bibana nyuma y'aho mama wabo afatiwe agafungwa, barabihurizaho n'umubyeyi ubarera wari usanzwe ari umuturanyi wabo, uvuga ko leta yaba yaramutereranye ntigaruke kureba uko abana baba bamerewe ndetse ngo barebe n'icyo bamufasha. Nyuma yo kumva ibi ngibi rero, Royal TV yerekeje ku murenge wa Nyamata ari nawo aba bana batuyemo, badutangariza ibi bikurikira ku kibazo cy'aba bana. Aba bana kuko bimaze kugaragara ko uwo mubyeyi yakoze icyo cyaha gikurikiranwa n'inzego zibishinzwe, ubuyobozi bw'umudugudu nanone, aho nari mbabwiye mu kagari ka Kayumba, umudugudu wa Nyagatovu, twabashe kuvugana n'ubuyobozi bw'umudugudu ndetse n'ubuyobozi bw'akagari. Sibyo ko muri iki cyumweru hari abanyamabanga bashingwabikorwa b'utugari n'abasedo bari mu itorero, ariko icyo kibazo cyo twaje kwikoraho twabashe kureba abo bana no kubasura no kumenya ibibazo bafite ndetse no kubagendera ubufasha buto bw'ibanze kugira ngo babashe nibura kuba babona wenda ibiryo, nubwo tutavuga ngo wenda n'ibyose ariko nibura iby'ibanze bike. Royal TV yagerageje kuvugisha inama y'igihugu y'abana kuva ejo, ntiyagira ikivuga kuri iki kibazo cy'aba bana, ariko ni kenshi hakunze kugaragara ikibazo cy'abana bibana, ababyeyi babo barakoze ibyaha bagafungwa cyangwa se baravutse ku babyeyi bafite ibibazo byo mu mutwe. Ababikurikiranira hafi bemeza ko nta gikozwe ngo aba bana bajye bakurikiranwa, u Rwanda rw'ejo rushobora kutazaba rwiza. Olivier Agena, Royal TV.